Aha ngaha tujya gufata irani nyine y'imikino tugakina baro. Simbona Watara ashobora gukora match ebyiri ataratsinda igitego, simbibona. Arimo kuwa gatanu hari tariki ya cyari ya APR Football Club na Polisi. Mechi ya watu, mechi ya watu, ngira ngo uko nsanzwe nyitera kuri tapiveri no ku makaro niko nzabyumva. Abakunzi ba APR ko baje ari benshi umunsi, bazaze dushyigikire abakobwa bacu, bazaze dushyigikire volley. Ngira ngo uko babizi, APR ifite amadiscipline menshi: hari volley, hari athlétisme, hari handball, hari basket. So rero byose kirimo muri umukunzi wa APR, uri umukunzi wa APR, bazaze ari benshi, turabatumiye, bagure amatike hakiri kare, ubundi tuzasanga show nk'uko twisanze aha ngaha. Tugiye kuri Memeri Dawudi, ariko gukina ntagaruka zanga gukina. Mashine ya mpira anacheza kama kompyuta. Ye ubu no kumuvuga n'abanje kumwakurisha mu izina biragoranye, ariko arimo araza, namubonye yatangiye utuntu dutoya, kugira ngo mu minsi mike baraza kumubona. Hanyuma Jangwani, mbere yuko tukurekura, ejo bundi umuntu witwa Byiringiro bagiye arambwira ati abandi barwanira iyindi myanya, umwanya wa mbere ni uw'ikipe ya Polisi. Urabyemera? Uramubwira iki? W'agateganyo, ariko nabonye Oya, message ya Van Damme, we yambwiye ko wametoka kukaa kileleni kileleni, kuna baridi itakuja kuwakuta lini, ikaza kuwamanura ryari. So ni igihe kigiye gusa, ni igihe matter of time, ariko ubundi umwanya wacu. Murakoze Imana. Igikombe.